If you want to destroy me, nushaka kundimbura, aim well. Uzampime mu cyico, uzampime As if neza. you miss me, Kubera ko nje numpusha, I won't miss you. nje sinzaguhusha. Never hated anyone. Nta muntu nigeze nanga, nta I nuwonaga. excluded from my life those who disappointed me. Ahubwo nitandukanyije n'abo bose bagiye bantenguha mu buzima. To me when you want something. Uzajya umvugisha ari uko ari cyo I ukeneye. respond when I'm bored. Nanjye bizarangira ngusubije mu gihe mbona ko nta kindi mfite cyo gukora. Accepted so many things Hari ibintu byinshi ukwiriye kwakira mu buzima. that I will never accept again. You can leave Gusa hari ibyo nakire nanjye ntazigera nongera my kwakira. life whenever you want, Wava mu buzima bwanjye ukagendera igihe ushakiye pe, icyo gihe ntari biwaje. but you won't come back when you want. Ariko ntabwo uzigera wongera kugarukira igihe ushakiye. Ibyo unyigiraho ntabwo uzongera I kubinyigiraho. changed. Ntabwo nahindutse. I just opened my eyes to Ahubwo nafungutse ku maso menya abantu. I trusted certain people too quickly. Nizeraga abantu mpubutse That was nihuse. the only mistake I made. Ariko naje gusanga ari ikosa nakoraga. I have no desire to argue with anyone. Nta mutima mubi mfite wo gutongana na buri muntu wese. I prefer to walk away because I'm just seeking peace. Njye mpitamo kugenda nkaguhunga kubera ko icyo nishakira ari amahoro. I'm not resentful. Ntabwo nanjye ndi intungane pe. There are people with whom I prefer not to be in contact. Gusa nanone hari abantu mba narahisemo nkavuga inaba abantu singikeneye kuba ndi kumwe nabo. Neither good nor bad. Batakwifuriza icyiza ntibanakwifuriza ikibi. Abo bantu babaho. Yup. Kandi koko babaho. Rero icyo usabwa nta kindi, kanda follow aho ngaho mu following your TikTok, ubundi dukomeze twirira show. Ni Gaheza Simba, nta n'ahandi hantu uzazivana izi TikTok motivation. Aho